bakunze rero bakwatiza Rwanda nuko bisanzwe tubagezaho amakuru y'ahantu aba hari akazi hirya no hino na makuru rero tubagezaho kugira ngo ababishaka bajye kwisabira akazi rero ubu uyu munsi dufite imyanya myinshi igera kuri 25 twabakusanyirije wenda reka wenda duhere ku reka wenda ICT support officer muri ministeri y'uburezi kugira ngo ministeri y'uburezi murayizi ya ministeri ishinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye ndetse na kaminuza harimo rero umwanya umuntu ugomba kuba chief information officer no umuntu ushinzwe ICT support rero azajya reportinga kuri chief information officer hano rero hari job description twavuga nka aho agomba provide technical support services for infrastructure such as desktops and mobile appliances, servers, operating system na storage. Azajya kandi ari nanone ikindi kintu kirimo ni to provide basic ICT technical expertise, feedback and guidance. Ikindi harimo support the development and the configuration of application software na byo biri required. Ikindi ni to provide technical and infrastructure support for the ICT environment. Ikindi provide technical support services to users in a professional manner. Ikindi ni identify appropriate technical solution to business problems. Ikindi ni report and analyze and resolve basic incidents and problem related to ICT solutions. Ikindi azajya akora uyu muntu ni to monitor and maintain performance of ICT services ensuring adequate capacity and availability of services taking off. Ikindi maintenance of technical documentation and ICT procedure to ensure they are current. Ikindi maintenance of relevant inventories including media, software and hardware. Ikindi develop user requirements and specifications for software and ICT equipment. Ikindi develop user requirements and specification for software and IT equipment. Ikindi azajya akora ni work with the software, hardware, suppliers, the development and implementation of solutions. Ikindi ni implementation new equipment, technology, acquisition, software, solution, and upgrades. Rero ako kazi hari byo gasaba, hari byo umuntu agomba kuba asabwa kugira ngo abone aka kazi agahabwe. Ikintu cya mbere agomba kuba afite degree muri computer science, software engineering, computer engineering. Ikindi information and communication technology, information management system. Ikindi electronics and telecommunication engineering and certification AEN is required. Certification muri CCNA, MCSE, MCSD, MCTS, NET, LAMP, WAMP, framework of MCITP are added advantage. Ikindi agomba kuba afite deep understanding of information technology and the communication kuba abyumva neza ibyo bijyanye na information and technology ngo ni ICT. Ikindi agomba kuba knowledge of computer hardware na software technology ijyanye na computer ibice by'imbere n'iby'inyuma. Ikindi interpersonal skills, ikindi communication skills birumvikana, negotiation skills, ikindi solving skills, analytical skills. Akandi agomba kuba yumva neza Ikinyarwanda, Icyongereza n'Igifaransa, kuba azi izo ndimi uko ari eshatu bikaba ari akarusho. Rero ngira ngo mbabwiye bike mu birebana n'aka kazi ko kuba ICT muri Minisiteri y'Uburezi, ngira ngo umuntu ubishaka, umuntu uri muri iyo domaine ashaka yajya kwisabira ako kazi kuri Minedic. Rero icyo usabwa kugira ngo ukore aka kazi kugira ngo ukabone, birasaba kujya ku rubuga rwa Mifotra
ukareba hako kazi niho kari urumvikana ukenera CV ukenera n'utuntu nuko nguko udepoza aho ubundi akazi bakaba barakaguha rero ugumane natwe kuri wacu wa YouTube ni Power TV Rwanda ukomeze ubone akazi nk'aka keza bakwakira turi kumwe.